Ikipe ya Pyramide ni ikipe yatsinze APR iyirusha na bikubera mu buryo nka butatu uburyo bwa mbere ni qualité abakinnyi ba Pyramide abakinnyi beza kurusha aba APR ibyo buri wese arabizi urebye ikipe ya APR yubatse hari imyanya nyine umaze kubona ko ari imyanya imaze gufata ushaka kwizera ko ari imyanya vraiment n'umwaka utaha bagumanye abo bakinnyi bazabafasha ariko uracyabona nyine mo utuntu nyine twa loopholes twibibazo twimyobo twahantu nyine hatarafata neza ukavuga ngo uyu mwanya bafite umukinnyi urushuhari uyu mwanya se babonye umukinnyi mwiza kurushaho bafite byaba byiza kurushaho so icyo ni icya mbere Pyramide imaze igihe yiyubaka iramenyeranye ni kipe nkuru ntihinduka cyane donc aho kugira ngo basenye bari bafite umwaka ushize ahubwo bongeramo abandi so APR rero yo projet yayo ubu kumara gutangira reka mbyite ko ari ugutangira ko n'isezo ya kabiri ari mu banyamahanga baracyarimo gukora icyo bita base fondation handi uvuga ngo ese nabonye basi batanu beza batandatu beza nkubara imyanya nshobora kubwira igoye impande ntago zirakunda rutayizamu ni umwana w'umuhanga cyane Mamadou ariko MP habone kumurusha abadefanseri bano ba center back ni sawa muzamu ni mwiza umunani n'icumi ni sawa ariko gatandatu umurusha abonetse impande mu badefanda habonetse aba backup beza haracyari nyine imyanya nk'itanu itandatu yo gushaka abakinnyi beza icyo ni icyambere Pyramide ifite ni karite icya kabiri ni plan okay we run from mistakes twigira ku makosa ariko hari ikintu APR nanone yakoze approach kitagenze neza ijana ku ijana iyo ukina ikipe kakwataka noneho ubara ukayigarura uyireka ipeye ugahita wongera ukayibasubiza bakongera bakakwataka nabyo bisa naho hatari uburyo ngo okay twabonye igitego twebwe se mu gihe twabona umupira twawukoresha iki twawutindana twawupasanya twakina contre attaque twakora attaque rapide twakora iki kugira ngo natwe basi tubashe kubona uburyo bw'igitego muri ubwo buryo so ni nkaho byari bigoye cyane kuri APR ku kugira solution mu gihe nyine bareka ipe y'umupira byaragoranaga Pyramide yahitaga yisubirana nuko afata akadenis ukagakubita ku rukuta kakakugarukira ukonyoka kakakubita kakakugarukira donc byari bigoye kumenya nyine icyo bita kugumana umupira mu gihe babanje igitego donc yabanye ikipe yategereje kugira ngo bayigombore ariko ibyo n'ubundi byana cya kindi cya mbere ni qualité once qualité iri hejuru ibyo bintu abantu barabifacing ariko ugomba nyine kubicamo kugira ngo umwaka utaha uzagaruke uri strong nango umwana watsinzwe mu ishuri ntabwo arivamo arisibiramo akongera kiga wa mwaka akongera kiga ya masomo akongera kigishwa n'abarimu akongera karwana paka uwo mwaka akawutsinda so ni ibintu nyine bigiyemo kwa harimo amasomo meza kandi harimo improvement muri APR APR yatsinzwe bitandatu ntago ariyo uyu munsi ushobora kuvuga ngo byabaye bike bitatu ariko ugomba no kumenya ko babonye amashanse nabo icyo ni ikindi kuko hari qualité kamemi hari babonye amashanse ruboneka hari uburyo ushije bukomeye Mamadou se hari uburyo ushije bukomeye kamemi hari improvement hari ibintu ubona hari ibintu APR yiyongereyemo mu buryo bwiza tugana n'abakinnyi ba Pyramide batubwiraga Dauda cyane bakatubwira aka kampeti ka Mamadusi wabonaga na ba Fisto rwose bavuga ati TFM embo match bamushimira hari ikintu cya qualité yego itari yabinoze ihagije ariko hari improvement ngengeranyije n'ibyashize ndi kubona progression umushinga wabo niwawukomeza ntibawuveho bagakomeza kongeramo ngo abasore baravuga ngo usibomowe lakini uboreshe ntusenye ahubwo urusheho kunoza ngo ibihari byiza bigumane urebe abo wakongeramo beza n'ubundi Guardiola yigeze kubivuga twara Champions League buri mwaka aramaze ngo nutayitwara umwaka nta kintu uzaba umaze byamusabye sezo ya karindwi muri Manchester kugira ngo twara Champions League yavuga ikintu kimwe we need to be close icyambe ni ukubanza kumva ko waganira kuri ayo meza wakandagira demi finale wagera finale paka akagera finale akanatsindwa undi mwaka akaza akagitwara ni ukugenda wongeramo qualité na APR ubwa mbere warikinnye
reka duhere kuri azamu kwemo azamu ikipe yabaye kabiri muri Tanzania ntago ari bibi wikwemo Dezeran Kigali Tanzania nabwo nari ndiyo match yare equilibrika gutsinda kimwe cya penalty tavugwaho rumwe kame mu ray dominye nyine uri wabonye ko wayitsinda piramide hano muranganyije konyemo igitego mu minota ya nyuma guhagarara nabi uyibanje igitego iwayo cyiza igutsinze ibitego navuga ngo bibiri byiza ariko igiye kugutsinda igitego cya penalty mu minota ya nyuma donc nago différence yari nini bikabije cyane ngiranyije no mu myaka yashize uko byabaga bimeze so umushinga wabo nanone urimo uragerageza gukura ariko nyine uracyakeneye gusigasirwa icyanyuma bizasaba Moscow Champions League na makipe 16 meza muri Afrika yego hari narrative dufite Kigali ahara abantu nibagenda bagasohoka izadufasha kwaguka no gufunguka turibeshya ngo aperu ngatanze amafaranga menshi naho atari no mu babivuga nabayagereranya naya Musanze naya Gasogi naya Kiyovu naya Marine na Etincelles ikipe ya piramide isohora ba staff abantu babafasha imyitozo abakinnyi bagiye kujya kuri Fedo match 18 baba bangana n'aba staff bari bukore haba hari abantu bari hejuru muri tribune banariza akantu ku kandi wanariza video wanariza ibiki bagakora raporo bagahereza umutoza izi club ibi bintu by'umupira babigize business full time nakazi they wake up in the morning bagashyira umwanya hanze bagaharinga each and every person muri position bakeneye yego kandi bayemwe amafaranga menshi Fisto kana na mayere tuzikwa guzwe mu 900 njye bwanje twaravuganya yaramwe ngo naguzwe miliyoni imwe n'igice y'idolari haje ikipe ejo bundi mushaka ikipe yanga kumutanga piramide yanga kumutanga Fisto arakubwira ngo njye uko nakinaga muri yanga natsindishaga amaguru cyane kuko nabaga nkora cyane mbuja n'injye ujya gushaka imipira n'ibyo ati umutoza dufite mu Croatia yaramwe ngo no ntuzajya uva muri box genda uhagararaho dufite abakinnyi beza bazajya bakuzanira imipira buri kanya ati nahise niga gutsindisha imipira kuko abarabo bakunze gukinisha ama cross imipira bituruka mu mpande urabyumva ukumva ni science ni donc abantu bariga rutayizamu dufite yaba mwiza te yakora ize sessions yafashwa te urumva atsinze yapere bitego biri by'umutwe urumva na galaxy abitsinda ari muri petit carré urumva na galaxida bamenyeho bamuhereza imipira urumva bayimuha baba bazi nyine hari ikintu cya accuracy kumenya ngo ari muri petit carré ndayihindura izi ni ikipe yacishaga mu mandate ya per corner nyinshi uzi bamenye imbaraga zabo ariko bakubaka n'ibintu byabo ku kiguzi gihenze cyane ubuzima izi kipe zibamo baratsinze bajya mu matsinda twararebye na match ya ya Zamalek itsinda Police Kenya ibintu ano ibintu duhindura ibitangaza ku bandi ni bisanzwe amatsinda si kiganiro si inkuru ahubwo inkuru ni ukutayajyamo izi baratsindaga bagaserebra ukabona ariko after match bakunze down ni nimwe kuvuga ngo nta kitari iki twari twiteze donc byari ngombwa ni ibinyine na ko they invest bakagira kalite abakinnyi beza amafaranga menshi abastaff benshi babahanga bashoboye bro kuburyo niyo birukanye umutoza nawe aravuga ngo ntacyo nahawe ni nge wizize tugaruke rero muri realite yacu haracyari ibyo kunoza nuko nyine tutabizi tutagenda ngo urebe izo kipe z'ahandi ko zibaho I think dukeneyemo nyine na huge investment so apere rero tukora turacyari duto iyongere nanone na investment nicyo nabonye ni nk'ibyo bitatu
none se tugana ku muzo yango tukurekura nagende uje no kuruhuka nubundi amakipe hano mu Rwanda asa nkaho afite amanota make nubundi bizaje bihora asa nkaho atombra nubundi amakipe magogo kuri yawo ya kabiri nubundi bise nkaho biyagora nkinama we nk'ikintu maze kwigira nka umunyamakuru wanasangiza no gutaba mu makipe ariko wasangiza amakipe nk'igitekerezo ndetse n'icyubona cyasaba kugira ngo upira mu Rwanda uruka gutekerezwa batwizike gutegura bavuga ngo reka tujye muri aya matsinda bategure asa nkari ibintu birangiza ku buryo bazajya bahura abana yajyamo icya mbere coefficient ntabwo imeze neza coefficient no kuvuga ngo uko ugeze mu matsinda ugatsinda match cyangwa ukayinganya nibwo utangira kubona amanota ya CAF niyo mpamvu ni zikipe zacu zora muri pot ya kane cyangwa mu nkangara ya kane zigatombora ziri mu nkangara ya mbere cyangwa ya kabiri arizo zibigugu zikomeye first of all hakenewe icyo kintu cyo kubanza kuyakandagira moreyo yayigeze kubigeraho ejo bundi wabonye kutakinyera rundi ya mbere buri igira nk'umugishika yasubiramo byari kwa bifashije n'imyaka 5 iri imbere kuko coefficient cyangwa amanota ukoreye agira agaciro k'imyaka 5 iri imbere uhereye umwaka wagiriye muri ayo matsinda yararangiye nayo igiye gukina preliminary round ari urugero rwa APR nuko ari ikintu nyine utageramo abantu inama APR cyangwa muri APR kuno ni kwiyubaka icyo ngo muri confederation ya APR byayifata igihe gito kujya mu matsinda ukurikije karite muri mu confederation nuko bari kubaka ikipe yabo ariko champions league byasaba kugira umugisha wo gutombora neza biri likely kubigoye ukurikije nyine ku Italy yagira amanota ahagije adatuma tombora aba kipe bigugu kandi ibigugu nyine ahora ari ibigugu ariko hari igihe bishobora gukunda hari igihe ubaka ikipe bikagufata imyaka 2-3 igakomera ukagira amahirwe ugahura na opponent wenda na utameze neza cyane muri ibyo bihe nubwo ari ikigugu wenda asa nuri gusubira hasi yego rimwe ugakubita ukinjira iyo winjiyemo ku maintaininga biroroshye kuko amanota azamuka ugahita uva mu nkangara kane wenda ukaza mu ya gatatu ukazajya utombora amakipe atari bigugu cyane kugumamo biroroshye iyi modo muri Afurika wagezemo kugumamo biroroshye ariko kugeramo muri 16 mu matsinda biragoye niyo mpamvu ubona zasima nanga biborohera batombora amakipe yoroshye kuko bayagezemo bakorera amanota buri gihe batombora neza yanga ntabwo yatomboye ikipe muri Ethiopia ntiyayiriye 6 niba atari 7 urumva nk'ibyo bitego ubinyagira ikipe no nuko iri muri poti yo hasi wo kamuyo hejuru so APR kugira ngo ibanze irenge kino kintu nge mbona ku giti cyanjye ni ikintu itakora ntiyareka gutwara champion ariko imana nko gutwara nka confe ibanje nko gutwara icyamahoro ikajya muri confederation ukuntu imeze ikongeramo abakinnyi bane beza batanu bakomeye bahenze bahembwa amafaranga menshi ko ibintu by'i Kigali niba ari ubukene bw'abantu umuntu arembwe 3000 abantu bakavuza induru ngo imisoro ngo ibiki nibiki nabwiye ngo naho amafaranga atari abandi bakinnyi imbwa za 10 niyo revo niba ushaka kwicara kuri iyo table ubwogoma nyine guzana investment yabo nago atekereza yuko uzajya gukina n'ama equipe ashaka kugura umukinnyi wa miliyoni wowe wagura w'ibihumbi 50-70 bigahinduka inkuru nese ni inkuru yahe ariko bakugaye ko andi makipe muri champion zabo bishoboka bazicuruza akabajya amafaranga bakuramo kandi yo mu Rwanda akaba nta kintu wakuramo none ubwo ngubwo ko dushaka kujya muri ayo matsinda tuzabigenza dute twihebe nkaho nta gisubizo gishoboka ariko ntabwo APR ibereho gukora ibintu bimeze nk'ibintu muri champion ishobora gukora ibintu byayo ku giti cyayo ni ibintu bisanzwe ku ikipe ishobora kuba ari ikize wenda izindi bari kumwe zidakize bibaho ntabwo ari igitangaza n'ubundi nizo Simba na Yanga na Azamu ntabwo ziba zinganya amafaranga na za Geita Gold so still haracyari narrative itariyo buriya APR yagize leta yari imyaka 10 reka dusoreza urabona APR iva muri none APR yagiye gutsindura n'itwara gisere 3-2 yarimo ba Karekezi ba Papi Fati ba Seremani Ndikumana nyiri APR yatsinzwe 3-2 iyo bayigumana bakongeramo abandi bakinnyi beza bakongera bagapusa ntasize 3 APR yari ifite hagati ya 2012 na 2015 APR yari kubira mu matsinda iri yureba yari kwaragize mu matsinda tonke ni ikipe yari igeze ku rwego y'itwara isezerera kuri 3-2 yitsinze igitego cya 3 mu minota y'inyongera ya margin yari nto bari close bari begereye bahita babisenya basubira muri makinnyi y'abanyarwanda gusa igihe bifashe bakora round ya mbere cyangwa ya kabiri bakavamo nta nota bakoreye icyo kintu yo gap byanga bikunda igomba kukugiraho ingaruka so kugira ngo ubikemure rero investi sa ugire club ikomeye
igushyire mu matsinda rimwe none urebe ukuntu waya mente na wayagezemo kuko ikidashoboka ntago bizaza nka gift turi kuvuga amafaranga y'amadolari 175,000 azahabwa bageze ayo mafaranga ni miliyari hafi y'amanyarwanda iyo miliyari kugira ngo uyitware piramide kugera mu matsinda gusa zimvuga ko yasohokamo iyo miliyari kugira ngo uyitware tuvuge za Mareke kugira ngo uyitware za Mamelodi ugomba kuba uri ikipe ikomeye uzi ikintu kishe ibintu ni nacyo kishobora kuzabyica n'ubundi njye nasaba aperi ku gufata abantu bajyanga bakabikora icyitwa blueprint inyigo ya gihanga igasa n'itita cyane ku bintu bivugwa yigafokasinga ku kishaka the target uzi impamvu dufite ikintu mu Rwanda niba ari simbizi kadusoze mvuga ngo dufite ikintu ki kiturimita cyo kuba twintateininga kuba hasi cyane turyoherwa no kuvuga imbaraga z'abandi yet natwe dushobora kwishakamo izacu dutinda cyane mu bintu bito bintu biri subjective akujya mu bintu biri objective even na media tudiringa n'utuntu duto ngo amafaranga ngo miliyoni zingahe ngo ministri ntayahembwa ministri ni ministri afite izindi advantages urabibuze ute n'umukinnyi w'umupira byinjira na bite bakubwiye ko amafaranga ministri w'intebe w'ubwongereza ariyo ahembwa mu mukinnyi w'ubwongereza ngo ni imisoro ngo ni narrative zipfuye dusabe ngo ukica ngo umupira wacu ngo abana b'abanyarwanda ngo amafaranga menshi bamuhaye miliyoni 15 miliyoni 15 Kigali hano mu murwa n'izikigura ikibanza bigusaba kujya mu nkengero si amafaranga musaza naye ko atasoje Phil Foden donc uri kumva iyo myumvire sinzi ikintu cyitwa investment muri siporo kibrokwa na mindset ziri cheap we think that 15 million per season salary ya miliyoni ngo umuntu yapfuye mu mutwe azay hari abana bitwa ba Adele bakina muri za pyramide abashakwa na za Getafe muri Espagne abari umuntu ushobora guhembwa 50,000 ku cyumweru bikaba 200 ku kwezi akaba ni miliyoni 250,000 z'amanyarwanda ntabwo asara abari mu myaka 14 n'ubuzima busanzwe donc numwuga wa noble agomba kuba muri yo standard aperi nizane bene abo bakinnyi hemba gutyo yima amatwa abantu umuntu gusa kuri zango ngo ni ibingo amafaranga menshi ngo byinshi umupe menshi yahe ayahe niba hari ahantu atari amafaranga muri siporo naha umuntu akajya kugura urugero ngo ibugande ngo KCCA ngo akoresha ijango igira yabimaintaininze for how long kuko igikomeye ntago ari ukandagira muri imwe na rewe yarabikoze can you do it once twice kabiri gatatu gatanu bikaba ubuzima noneho niba ushaka kureba babigize ubuzima babikoze seze eshanu bya Tanzania ubaze yaziziki agurwa ate ahembwa ate abaho ate iyo ngiyo 2007 ya pere yatsinze sekafa 2001 jya muri Simba ihemba ite igura bangahe bigenda bite uri kumva icyo bita gufunguka mu bwonko so arasaba urugendo shuru nyine twimera n'abanyamakuru natwe tubireke tureke no gukomeza kuroga abaturage kifata gasareri gato duhembwa ngo tukagereranye n'umushahara umukinnyi agahembwa niwe mbwi 300,000 cyangwa 400 nagavuga ko umukinnyi agomba guhembwa 180,000 kugira ngo muwe mu buzima busa ntaga nose baho mu buzima bwa ghetto umuntu ushobora kuzaperika mu koritesheza apartment y'igihumbi cy'idolari ikamwemba 180,000 by'amadolari ikamwemerera prime mu gihe yatsinze igitego cy'igihumbi 500 by'amanyarwanda cyangwa amadolari 500 ikamukodeshereza imodoka nziza agendamo Benz ikamushakira umushoferi ikamugura miliyoni 200,000 z'amanyarwanda that's the level nibushaka Champions League that's the level that's the standard yes niba nyine utabishobora kina champion w'u Rwanda kina na Marine ukina na Itenseri ukina na Muhazi so twaguke niba bashaka ibintu binini investment be huge